komeza ni mumeze mute nizere ko mumeze neza uko bimenyereye ni ngiye Katoji. Uyu munsi rero mbazaniye inkoko yose ingana nini kabisa yose, tugiye kwishyira mu ifuru, tugiye kureba ibirungo twakoresha uyu munsi kugira ngo inkoko yacu iryohe. Ntabwo inkoko iryohe utayishyizeho ibirungo rwose, iba ikeneye ibirungo, uyinyanyagizaho ibirungo ubundi ukayirya iryoshye byata. Ubwo rero tugiye kuyishyira mu ifuru, nyuma turagaruka nyuma tuza kureba ukuntu imeze, tuyigeho twumva ukuntu imeze. So ndabakunda cyane, abatarakora subscribe murindiriye iki, mu byondeho aho hasi, ndabakunda cyane. Ubwo rero mukore share, like and comment, mumbwire ukuntu bimeze. So naho mu kanya rero tureba. Hey guys, tugiye kumarina inkoko yacu. Inkoko yacu yose kabisa tugiye kuyisiga ibirungo, ubundi tuyishyire mu ifuru. Tuyishyize ku ruhande, turagaruka mu kanya. Dore ibyo nshaka gukoresha, ndashaka gukoresha tungurusumu, ndafataho kamwe ariko ntabwo nkakoresha kose, buriya ndakoresha nk'igice cyako, ndakoresha igice cyayo. Iyi persile, izi persile nazo ntabwo nkoresha zose, nazo ndafataho nkeya, nazo ntabwo nazikoresha zose. Kubera nkuko ari imwe, ubwo ari ebyiri banza bakongera byinshi. Ibi birahagije. Nkuyemo nka tungahe k'icumi, nkuyemo nk'icumi. Turahagije. Poivro vert nayo ntabwo nyikoresha yose, ndakoresha igice. N'ibitunguru nabyo ndakoresha, ntabwo nabikoresha byose. Izi onyo vert ndakoresha nkeya kabisa, ntabwo nkoresha zose. Byaba byinshi ibirungo kabisa, byaba byinshi. Nkoresha 3. Ibi ngibi igitunguru gisanzwe nacyo ubwo nankibagiwe. N'igitunguru gisanzwe cyo turagikoresha cyose. Ibi rero ngiye kubironga mbikate neza, turahura turi kubisya. Sawa na mukanya. Murabibona rero turangije kubikata ibintu byacu, tugiye rero kubisya. Duhereye kuri ibi, za persile zacu, tungurusumu zacu. Dore ngizi nakoze ubuntu 6 kirimo icya gitunguru cyacu, kirimo za ibitunguru by'icyatsi, kirimo na poivro rero zacu vert, poivro vert. Kambaza nsike bino, ndabona bibaye byinshi, ngiye gushyiraho n'ibindi, ariko birajyaho byose. Rero nambaye amaga, bashuti banjye, dore amaga nayakozeho. Ubushize mwari munyishe, nawe muri commentaire ndabati karabaye. Iyi rero jumbo, iyi magi ya jumbo tugiye kuyishyiramo. Gukora ibintu wambaye ga biragoye, ariko kubera abafana hari icyo baba basabye, tuba tugomba kubikora. Noneho narangiza gushyiramo ino jumbo yanjye imwe, ngahita nshyiramo amavuta ya olive, d'olive. Ndagereranya, ntabwo nshyiramo menshi kugira ngo bize kudufasha kubisya. D'olive, tugashyiramo n'utuzi duke.
utuzi duke cyane. Ndashyiramo utuzi duke kimwe cya gatatu. Kimwe cya gatatu ntabwo gihagije. Turangiza tubisike turebe ko bisikereka. Turebe ko bisikereka wallahi. Twabinogeje neza. Ubu rero tugiye kugira ipure yacu, inkoko yacu tukabishyiramo. Uko yari imeze, dusige inkoko yacu ibirungo. Ariko mbere yuko tuyisiga ibirungo, turabanza tuyikureho ibintu by'ibinure. Ibintu by'ibinure wapi kabisa. Ibintu by'ibinure tubanza tubice. Ndabona yiteguye gusigwa ikirungo. Banze nisaturemo kabiri sha. Nisaturemo kabiri. Okay. Urabona tugasiga muri bya bintu twakatakase, gacengezamo neza bien. Ya myenge twakase tugacengezamo neza
kugira ngo ikirungo kize kugeramo imbere fureshi. Izi ga zanjye nazo mbona zishaka kuvamo, turazitekana. Ayi noneho niturangiza tuyisiga neza ikirungo hose twahanyuze, twahatambagiye, tugahita dufata ikindi kirungo cy'ama epice tunyuzeho hejuru. Nzembereke ni iki ngiki. Iyo umaze gusiga bino waseye, uhita urenzaho iki kirungo cya garlic pepper. Ni garlic hamwe na poivre rouge ahari. Noneho ugahita unyanyagizaho. Biragenda bibyare butamu. Ushyiraho igihagije kabisa, igihagije mu nguni zose. Ugahindukiza ugashyira n'inyuma. Hose kabisa, hose ukanyanyagizamo. Warangiza ugahita ugahita utereka inkoko yawe. Tugahita tuyishyiramo kino kintu, tukayitereka ikamaraho amasaha 2. Noneho tugahita tuyishyira mu ifuru. Amasaha 2 ibirungo byacu biba byinjiyemo fureshi. Nuko imeze, turagaruka tuyishyira mu ifuru. Hey guys, inkoko yacu rero ni iyi, murabibona twayirangije, imeze neza. Tugiye kuyijyaho rero turebe ukuntu bimeze. Bimuhari kabisa. Turangireho. Ufate isi ubibona. Biryoshye wangu. Imeze neza kabisa, imeze neza. Muyikore, inkoko zizatumira mu nda pe. Nimuzige murambwira. Ibyo nabwiraga rero mubikore, mutubwire muri comment kumva ndi buyimare njyenyine. Kandi ntabwo mbaha rwose, ndege njyenyine. Mukore subscribe, like, share and comment. Ndabakunda cyane. Naho ubutaha tuzanye ibindi bishyashya. Sawa rero, bye. Bizu.